Bibereye ku mutarure cyangwa ku Bwegera hano ku Bwegera haguru muhanda nyine ku bibuga bya ruguru ku bibuga by'inka bari bahinduye inka se ubu mu mugoroba bari bicaye hanze imbere y'inzu aho amarega baraza barabafata jana uwo mwana n'umwungeri n'umuntu umwe wabatwaye cyangwa cyari igitero ngo bashike batwara abantu inka barazisiga se cyangwa nazo bazijanye ndanka bajanye no nabo n'uwo mushumba n'uwo mwana bajanye kabisa yari hanze nyine y'inzu yicaye imbere y'inzu baramufata baramutwara aho yari imbere y'inzu se ni mu rugo abanamwe n'ababyeyi b'uwo mwana cyangwa hari imbere y'inzu gusa mu kiraro hatari mu bagore n'abana mu mwana urumva ni inzu yabo nyine bari baturiyeho ise na nyina ni umwana ungana gute ni umwana w'imyaka cumi n'itanu ku mwungeri ntamenye imyaka yiwe umwungeri wabaragiriraga bari bari kumwe bose baba batwaranye hamwe yego babatwaye none se aho ngaho nta ngabo za leta zihari ku buryo bashobora kuzitakira kugira ngo barebe ko bashobora gukurikirana uwo mwana bakamugarura n'uwo mushumba w'umwungeri yego ingabo za leta zirahari kabisa twumvise mu kandi kanya nyine amasasu avugaga nimba bari bamukurikiye siturabimenya bibaye nka sangapi hari mu yahe masaha hari nka mu masaha mbiri n'igice gutyo za nijoro ya nijoro baraza basanga aho bicaye imbere y'inzu barabashimuta barabatwara yego yego ibyo bintu se bisanzwe biba cyane aho ku Bwegera ni ibintu bisanzwe bikorwa amahema basanze bakora yego kuko nanjye ndi imfunzi muri babandi amakuru yaho ndamenya n'ijoro mbibonye nanjye uri impunzi wavuye mu gace ka Rurambo yego yego ubundi buzima se bumeze gute bw'impunzi aho ngaho mumaze kuhamenyera byifashe gute yego aho ngaho kabisa twari dutangiye kumenyera buke buke komeza dore impunzi aho kabisa turakomeye nijoro bari mu kuguma kuba nyine kuza gusomota nyine kuko baje batora uwo mwana kabisa n'umwungeri ariko nyine bari badepurasa kabisa bari batunzeho neza kabisa none se uwo mwungeri n'uwo mwana babashimuse baberekeza mu kahe gace babamanukanye epfo y'umuhanda cyangwa babazamukanye imisozi berekeje he babajana mu misozi reka turongera tubabaze mu gitondo dukurikirana ayo makuru tumenye uko bizaba bimeze murakoze cyane turabashimiye